Mwiriwe neza papa wacu. Mwakoze kwitabira, tukaba tugiye kwita umwana wacu izina. Mwakoze kwitabira rwose. Papa wacu, ibiryo turabirya ryari se? Ariko iki cyo kigenzwa n'ibiryo gusa. Ntimugire ikibazo rwose, ibiryo birahari. Bibi bihari kuko ndarya amasaha nayo. Kugira mbesire. Ariko uyu w'ikimugenza no kurya no gutukana gusa, ngo reka akunda ibiryo kubi. Nanjye byaranje. Ndabikunda, wowe urabyanga. Turareba ko mu kanya nibabizana utari bwangatwe. Tuzanye hano turakizi, muceceka aho ngaho. Ariko mwese mwacecetse sha. Mwana wanjye, dore intangaha rero tuzi. Ese papa, bite kunzanye kuri ubu? Buri kangahe se tutaza kuvumba hano ngaha? Reka tuje kuvumba. Utabunzanye kuvumba bwa kabiri. Buri kangahe se umuzana kuvumba? Genda. Gusa ningenda turarya gute? Se papa, ntabwo najya utanzanye muri iki gipangu. Wajya heza tutaje kuvumba? Reka tumuzane mu gipangu cy'abakire ngo habayemo se nkajya no kwita umwana utuntu two kwita umwana se tugomba kujyamo tukarya. Se papa, kabiri kangahe uza kwita izina njyewe utararinyuze? Se bitereko se wagira ngo nongereye irihe zina? Uragaterekwa n'iminsi. Iyi minsi niyo nakureze rero, reka dukomange. We, nakubwiye ngo umuceri turawurya wa mwana we. Urifuza iki? Papa yaranzanye hano ngo turye umuceri. Yitwa tuje kwita umwana izina, ureke ko uno mupeti wanjye. Hano ninde wababwiye ko twaje kwita umwana izina? Ndi wakuzanye papa arane yanyibwiye neza ngo ari bwite umwana izina. Bane mwebwe. Wowe ubundi urakahe? Ni karibu rwose, murisanga. Imana ishimwe kuba twagiye. Umwana ntabwo yari yaza tumwite izina, aho uriya mwana muvaniye mu rugo amazina 5. Jesus. 5 rwose twacu. Ndumva mwabitekereje. Ni ukwihangana rero, ntabwo turayirya. Reka nite umwana izina. Witonze kwita izina utarabona ifunguro. Yes, wacu ababizi, ntabwo wakita umwana izina utanga. Papa wanjye we warabyaye. Isonga yeduye aravuga. Ntabwo turarya, humura. Papa, kabisa wanzanye ahantu hari ibi. Kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Woroshya ibintu, uriya mwana niko ateye, niko ateye kabisa. Mbazaniye icyo kurya. Nta kibazo papa. Turebere rwose, ariko uriya n'ubu. Turebere kabisa amazina tuyite twanariye. Yego, nibyo nibyo. Uriya n'ubu, dore ko aba yaje Asigaye tutokora. nta hantu mwahamenye gutera. Urumva? Yewe. Iyo gusa ni turamije. Twagenze gute kugira ngo mumenye hano ngaha? Twaburye twabimenye kare. Twagiye kumva twumva bari kuririmba. Bandi baririmba. Abo ubona hano. Ibiryo rero bitigenza n'agasembu. Kurya ikijya, kurya ikijya. Kwa gasemba. Njye ubu ugiye kuri. Uzi umugabo rero nawe wa biryo birimo agasemba. Bimeze neza. Birimo agasemba. Uriya papa wanjye namukunze cyane. Wa kabisa. Niba papa. Birimo agasemba urongera utoshye kabisa. Ndabibona. Imasha. Ariko murarya urusenda mwenyine se? Urusenda. Kajye barabigema. Umwana wanjye agomba no kuma agasemba. Yakira uramba namwitayeho mu buryo butunguranye. Abagiye gukura, dore ko atakoze kera. Abakeneye no guhaga Ariko kuko jya wowe ugabanya kumwe na amagambo. papa wawe. Dore gira usa inzobe ko twebwe cyangwa guteka amavuta. Wese twebwe ntabwo mwaduha. Wowe kumwe n'umwana wawe ntabwo. Yego, ndi kumwe n'umwana se. Papa, rekana n'uwo musaza. Dore ko bwese ubu urusenda. Azamere nk'umusaza kera abaye ko mujya mumwitaho. Wamwahise papa ndetse naje kwita umwana izo muranawunyereje njye n'umwana wanjye. Wewe ikosa wakoze wahashiye muri babiri kandi nanashimiye wewe wenyine. Nawe umwana n'umwana. izina uzajya kuryita wabyaye. Buriya nawe ujya kwita izina ntabwo wabiteguye. Ariko se nakubwira ati ntabwo turarya. Ni we nabwiraga, ntabwo Mbese nibaza. ntabwo mureba umwana wanjye ngo mumuhe. Kanani inzara. Ati Satani. Natwe umuhemukiye. Mwahise tugasangira. No. Asangira na seyitime. Ase wahirwa ahubwo ye ntabwo uzatinzanya amazina meza yo kwita umwana izina. None murabonyereje njye n'umwana wanjye. Iryo zina ni irihe? Uriya rero. Papa w'abana. Papa, ntinzanyemo se kunyikishiza? Umwana wanjye, muri byo birahari. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Jesus. Okay, dutangire twite umwana izina. Jesus, Jesus. Nzana umwana. Umwana ni uwase papa, ndabona ari mwiza rwose, akana keza. Bashyitsi bahire, ubu ngubu twatangira tukita umwana izina. Yego rwose. Ubu rero uyu mwana njyewe Bashyitsi bahire kumva twamwita Prince, kuko umwana w'umuhungu wita Prince rwose ni izina ryiza. Urakoze cyane kubw'igitekerezo cyawe utanze. Yewe rwose n'umwana ndi kumva twamwita Cyubahiro Edimo. Urakoze. Umwana bagiye kumwita Barya se. Njyewe nkurikije uyu muvandimwe ikintu wavuze ngo tumwite Prince, uyu mwana nkurikije uburyo ki uriya muvandimwe wavuze ngo tumwite Prince, nakurikije tugomba kumwita Barya nka se Prince, kuko se arya cyane, Barya nka we nawe azakurikiza. Urakoze kubw'igitekerezo cyawe. Nanjye nkurikije uko mwameze namwita Mugisha Ernest. Urakoze kubw'igitekerezo cyawe. Iyo umuvandimwe nawe wahitamo izina wahisemo kwita umwana wanjye. Umwana abyibushye nka se. Wait a minute. Ah, nagenda. Mbese wowe iriya zina wise? Apfu, nimujyane ibiryo byanyu.